Ndi umugabo nigeze amanuka njya iwacu i Butare, niho mama avuka, ariko namwe munyumvire. Data avuka mu Gacurabwenge aho bacurira iki, mama akavuka i Butare aho bavukana ngahe. Muvuga ngo ni danger. Bambyarira mu Biryogo, niho navukiye Rwampa. Ni umwana w'i Kigali man. Hari famille njya sura i Butare, nagezeyo nsanga hari umwana w'umukobwa uri kogereza umwana w'ameza, umwana w'uruhinja mu kobo yacukuye k'amezi 2, asasamo amakoma. Yatwaye inda, bamutera inda muri Kigali, ajya kubyarira iwabo, yajya atira ibase bakanga kumutiza. Nibwo kwiga ubwenge, acukura umwobo asasamo amakoma, akajya amakoma y'ay'isi akaba ariho yogereza akana. Mbibonye ndababara. Ngeze i Kigali mbibwira madamu, madamu ahita amuha igitenge yari afite, bari bamukubura icyo gihe twari mu buzima bukomeye. Nanjye mugurira utwenda tw'abana, mugurira n'ibase n'umuti w'isabune, icyo gihe waguraga 5 wa wundi w'ubururu. Ndamanuka ndabimushyira, mpamagara umuturanyi ati bwira kanaka mume tuvugane, usange Rwabuye, duhurire muri Rwabuye, ko ni mu rugo ni hariya ku Kineko aho mama avuka. Twambuka igishanga cy'umuceri cya Rwasave, naza amanuka ku gasozi ndi mu gishanga cy'umuceri, yabonye afite ibase atera haleluya ari ku musozi. Angeze apfukama ku birenge atangira gusenga, ngo yari amaze amezi 2 yogereza uwo mwana muri uwo mwobo yacukuye, akajya ajya mu isoko rya rindi ry'akagoroba. Hano habaga isoko mbere ya jenoside. Dirija ntabwo uyizi wewe, unyegere nguhe amateka mani. Hano hari ku gasoko, ndabeshye numvishe muvuga ngo mwahise ku bigega. Rero umushumba yanyoboraga nkamuseka, avuga ati umujyi wose uri hano ni mapu yanjye tu, umujyi wose ndawuzi nawukase. Kajya ajya ku gasoko gusaba ifu ngo asige mu ngingo z'umwana adatamuka, arangiye ifu y'ubugari mu cyimbo cya puderi. Ngo amezi 2 ashize nibwo yasenze abwira Imana ngo Mana, nubwo naguhemukiye nkakoza isoni itorero, nkagwa muri iki cyaha cy'ubusambo, wambabariye, kandi ikimenyetso cy'uko umbabariye ukampa ibase. Yabonye ibase yizera imbabazi z'Imana. Imana irababarira. Ntutahane uwo muzigo w'icyaha, ntutahane uwo muzigo w'agahinda, ntutahane uwo muzigo w'amateka. Yesu atangarije muri iri teraniro ngo yemwe abarushye n'abaremerewe muze mumusange. Arakuru, kandi Imana imaze kumubabarira imuha andi mahirwe. Ubu yagarutse inaha akora ubukwe, ubu Imana imwubakira inzu, abyaye abandi bana 3 nyuma y'ubu. Haracyari ayandi mahirwe, wikwigirira nabi.